Ruboneka Bosco, Twizerimana Onesme akina neza kwa Muhire Kevin, atatera passe kwa Gilbert. Attention, Mugisha Gilbert, ariko Gilbert, goal! Funga Tuyisenge Arsene Tuguma, nyuma witwa Muhire Kevin kapiteni akoresheje ubwenge bwose afite, skills afite, acomeka agapira Mugisha Gilbert, akora contrôle imwe, ebyiri, yinjira mu rugo rw'amahina, ashaka guceka umuzamu Sulayidi Ruhima, arasohoka akozaho ibiganza, ariko Gilbert utari uvuye mu mukino afite focus, umupira wongera arawusubirana, atera ballon igaruka muri petite surface, abadefanseri nka Yabesiyadi bararyama, ntibawufatisha neza. Uwitwa Tuyisenge Arsene Tuguma wari uhagaze neza kuri deuxième poteau, nta kindi akoze uretse gukora kudepoza gusa, agapirete agaterekamo, yongera gusatisha inshundura ku nshuro ya gatatu. Amavubi 3, Jibuti 0. Oh, Amavubi banongera kwerekana ko yiriwe ahandi, ariko iri joro iraye hano mu Rwanda, by'umwihariko hano i Kigali hari kubera uno mukino.